Muraho neza mukunzi wanjye? Turaho. Ni amaki yo kwirirwa se? Ni meza. Turaje tuvuye iriya, twiriwe mu nka mu rwuri, turarushe cyane, ariko mbwira amakuru y'abana, uko ibintu Amakuru bimeze. y'abana barakomeye, ariko yagiye ngo yatembereye. Yatembereye. Karibu. Sawa. Karibu. Papa muto. Ni sawa. Sawa mama muto. Muzi amakuru? Ah, ah. Wa Amakuru mukobwa wanyu mubonanye na wa mushuzi uduhingira. Uwuhe mushi? Ujya uza uduhingira. Umushi wo kwande? Bisimwa niwe ujya uza uduhingira. Bisimwa ko baragendana gute n'umwana wanjye? Ubu nyine Yamutoye gute? Byatangiriye hehe? Ndawushute niyo mbabonye. Ampaye kadata, izo bibazo uko nza numva bashiba baza batwara abantu bakabacikana, none uwo mwana wanje ntagiye kuba igihomora? Ngo karaja kumushaka. Ayi, ibyo ntibyoruha biba, ibyo ntibyoruha biba, bariya ntitworuha tubashingiramwo, ibyo bintu ntibyoruha biba. Ahubwo muje kureba nimba ataramushaka. Niko wa mugore we, tuje kureba umwana uko bimeze. Bamubonye hese? Nyamubonye arawujya kwa ba Nyabigondo. Tugende. Ibyo bintu tibiko byumvikana. Muje kureba Ibyo bintu tibiriko byumvikana. Wabonye Kandi neza na nibiba neza? ngombwa ndakubita uno mugore, kubera kuko ko ndabona none niwe wampendeye umwana. Nyamubonye ni Ko ndabona kuko ariwe wampendeye umwana, uko biri kose. Ayaye ni uko. Tugende tuje kureba mugore. Tugende. Tugende. Ayi, kano kabongo kana we. Yesu we! Agira gute mana we, n'uwo mwana bajanye? Amahoro mwese. Gahode. Dawudi hano. Ku izina rya Yesu. Yambu yambu. Mani mwiza mbabwiye. Ni ukwicara kandi urambwira amakuru. Twicare kandi. Ko Tiwovuga turushe. uhagaze, turarushe, hariya twiriwe turi murura iheshi yatuciye imigongo pi. Ngahe mutubwire munyaruka, ngira asubire mu gitanda, jewe ko ndumva nafindahiwe cyane, sindi ko menya ivyambayeho. Kode. Jewe k'umurani umusore nyaramukunze ukwanze kose, none uwo musore niwe ugiye kunshaka. Makurumva. Uyu musore ko bari kubatubwira ko ari umunyamahanga? Nyinya niwe, ariko jewe naramukunze, nta wundi mugabo n'uyu uzontwara. Uyu nguyu niki wamukiye? Ntituza dushakana n'aba ngaba. Reka Sinzi icyo nkubwire, wamukiye. reka nkubwire Ameze pa. gute? Yakubwiye gute? Uzi ibise na ba sekuruza na bande? Urabazi? Oya ye, ni ukuri jewe ngo sinobyumva. Uyu muhungu afite ifaranga pa, afite amamodoka, afite amazu, ukeneye tuzagume muri ubu buzima bwo Erega ndi mwiza guhinga, data pa. bo. None se Oya, wowe nabanza wakunze ubuzima? N'amagambo yahavuga karandya mu matwi. Banza Mubanze mudusobanurire neza banza uyu wumve mwana. pa, oya, jewe ngibyo ntiwobingira ngo mbyumve. Ukeneye kuguma muri ubu buzima bwo kugenda uturya ibijumba, ibiki buri munsi pa? Oya ye. Mfite amadolari, mfite amazu, mfite Afite amamodoka. ifaranga. Uyu mukobwa wanyu naramukunze. Inya n'uyu je nta wundi mugabo Nanjye ntashaka uyu nguyu, nta wundi, ahubwo nawe Ariko uyu mwana w'iwanje ko nakaza ngira ngo ni umwana utunganye, aba ngaba we ntiyahanuka igikara, ariko wa mugore we tegera neza. Je nabibonye Ko ndumva kera. impumuro yahingeraho harimo igikara. Banze nzibaheze kwanza. Reka na n'ivy'amadolari nyabungu. Nze kugura amata. Ukeneye ifaranga Oya, wowe pa. nkeneye gusa umukobwa wanje ashakwe neza None sangiye se mu ngiye Banyamurenge, gushakwa nabi? mu bantu bacu. Sinkeneye ngo umwana agende kuri ibi bihomora Naraje ndi by'umunyamahanga. umunyamurengo, umuhungu w'abasinzira. Ni umusinzira pa. Umuhungu w'abasinzira. Kandi uri umushi erega, tw'ubwoko bwacu ntago bere gushaka umunyamurenge. Ndi umunyamurenge nawe. Ayaye. Niwe None mugabo se? nyawe baje n'uyu nta wundi. Ndamutwara. Oya, ntago umutwara. Papa. Banza ureke, urumva icyo kibazo cyawe tugiye kugisigarana, dusigare twiga hejuru yawe. Urabona nawe waje uturutse ahantu tutazi, turabanza tubaririze iyo waturutse. Naturutse ahantu Ntitwopfa heza. guheza gusa umwana wacu ngo tumuhereze igihomora kiriko kigenda cyandagara mu misozi. Mvuye Bukavu. Pa, reka kubwira aho avuye, akubwire nabaze jewe Bukavu n'uyu mugabo ntituza tuhamenya, Narize, nta bene wacu naramaze babayo amasomo. twobaza. Babayo se uri? Turebe kuko Afite womenya. ishuri pa, uzi ko ntize. Ese wowe Afite ishuri. wajwe n'ishuri? Ariko mama, Uko mwabaye bipfa abana b'abakobwa. Oya ma, ubu ariko buzima mama we Ubuzima tuzi ujya mu wanje. Ndahombesheje kweli. Kujya ariko uyu nguyu Wamukundiye. Igitangaza kiraba. Kubera ko ije togenda Wamukundira iki nawe? Waba ureba Oya, ukuntu undi tubyemeye, Reba, reba. tubyemeye. N'amafaranga byose, n'amazu, n'amamodoka. None se wamukundiye iki se? Yaramukunze, afite ifaranga, afite amazu, afite imodoka. Ariko muto, uri igifu, uri gito, uri gito. N'abiwacu Uyu mwana yari bakuranje, akwiriye kubona abamusengera. Abiwacu bose baririya mu Ni ukuri abereye ikiyumbi. Kubona Mu abamusengera Hodi kabisa. hodi kwa Matayaho. Karibu, karibu. Muraho neza. Muraho neza wa. Ni meza. Meza nkabandi nawe. Muzanira agatebe twumve amakuru afite. Amakuru meza namwe. Mwiriwe neza. Twiriwe neza kabisa. Hano gusa imvura yadukubitaguye. Urukayu rwabaye rwinshi ko turagira ngo uyoba twatubonye n'umuriro tubanze twote. Mwebwe mufite akavura. Imvura irahari nyinshi. Twebwe haracyari Nyinshi kabisa, umujogi warabaye. Ubona ko kirato cyane. Ko nijoro twaraye tunyagiwe. Rero umukungu w'urwo Ahubwo mwebwe natwe turakeneye. Twaraye tunyagiwe, twari twagiye n'umugore iriya kuri ya Rorema. Twumva amakuru atari meza. Ariko nabe nkukuganirira ko ndabona wadusuye. Mwabuze umuntu se. Ayaye, habaye na Atari kabiri. meza ga ni ugupfusha, ni ukunyagwa, ngaho ni mu ngano. Habaye na kabiri tubona umukobwa umwe araje aratubwira ngo yabonye Mutoni, ngo n'umuhungu w'umushi, ngo yitwa ngo Bisimwa. Yambaye inka, yambaye inka. Ndamubaza noneho Bisimwa, ujye ugenda uhingira abanyamurenge hano mu karere? Ngo yihinge. Ndavuga mbwira umugabo tugendega ku mwana yagiye. Tugerega aha niyo tuje kuramukanya mu bashi turamubona. Abashi baragowe. Kubera iki muzama kuvuga ngo abashi abashi? Abashi rega ni abanyamahanga. Gushyingirana n'abashi. Noneho uwo mwana wanyu ntarwaye. Abereye abasenza ahubwo. Ni muzima. Si muzima ahubwo abuze kamwe. Noneho wa mugabo kuva kera kose, kuva jewe ndabaruta. Kuva kera kose. Iwe akunda abanyamahanga gusa, atamunyamurenga akunda. Urukundo yankunze, naje urundi namukunze. Wakundiye ikabubashi. Yewe nta wundi mugabo nje nkeneye atari uyu. Pareka mvuge. Kira hasi urabuka. Kira hasi, kira hasi. Ijambo ryatubabaje Ariko Umuhungu mwiza gutya, w'inzobe, ndi na muremure, Ni mpaguruke wewe. mu ndebe neza. Ni wewe. Ni jewe, mpaguruke mu ndebe neza. Ariko ni kujya bazavuga ngo nugupfushaga bahagaze. Ni muremure kurabona, afite n'ifaranga. Uburebure gasi umunyamurenge yewe. Ni umunyamahanga muto. Uzugira ubwenge ushiri. Aba ni barya batokambari bakaza batubura. Ni ahubwo nibo. Fise ngize ngize abatokambari bangaba. Icyo yakirande itegeko Nabibuye kuko ndi umuhungu w'umusinzira. None wamukunze. Umusinzira kandi uri umunyamahanga. Bazoyikwikiramwo mukuru. Iyo nzu yanyu bazoyikwikiramo. Nzoza mbyuka nja guhinga ibijumba buri munsi, amateke, ibihaza. Nje narushe nkeneye kuja kuba. Naramukunze simusiga ndamutwara. Sibyo bidukujije hano, sibyo bidusazishije ibijumba. N'amata. Njebaga narushe. Urabona tumeze nabi dore twavuganye nawe ntimuhazi papa dore iso uburyo ameze. Wowe reka banza ugende. Oya banza ugende ahubwo. Oya nagende nasubire tuzosigara tumwiga. Shaka munyice ndamutwara. Umutwara genda tusigara tumwiga. Banza ugende turavugana, banza ugende tuvugane nawe. Ariko bisimba wewe amafaranga kama modoka n'amazu. Uko ibitero byose nibimuje uko mwatewe. Nushaka ugende. None urumva wewe umugabo wawe utaha wubahana sebukwe. Urebe. Genda genda. Kwanza yambaye isapu gute imbere ya sebukwe? Dore nk'umukwe wanje ngo afite umukwega. Ni imbere y'abantu bose. Ayaye. N'imvugo yonyine wawuvuga. Banza ugende tuzokwiga. Si y'abanyamurenge. Ibi birarenze. Banza ugende tuzokwiga. Banza ugende. Banza ugende. Ariko ukuntu mbaseze muvuge neza ko nyabwo umuntu naramukunze ma. Genda gendaga. Vuga neza se turavuga neza. None afite n'ubusitani ako muto. Iba kuwegeza intebe hano, yegeza intebe hano. N'amaguru ni yabaye akandende. Muto. Ariko muto ugira ubwenge n'ukuri. Reka pasiteri abanza mubwire. Uriya umuhungu w'umushi mbona abasore ari abo banyamurenge wamukiye iki? Je naramukunze. Umukundira iki? Mukundira iki? Ni mwiza, afite amafaranga, ni muremure. Ni mwiza kurusha sinumvishe ngo bari baje kukubaza mwene Matayo. Nje nje bani yanje nkeneye. None wamwangiye iki? Ararusha mwene Matayo ubwiza. Araburusha kandi cyane. Dore mwene Matayo bagira inka. Bagira inka nyinshi. Yewe mwana ntitwigeze tugendera mu modoka. Hari abazigendeyemo zibata muzi. Jewe nakunze na mama igihe baje kumushaka nawe iyo atamukenera aba yaravuze. None yajanywe n'umushi. None se Yajanywe n'umunyamurenge. Ariko nyine naje je nakunze ni mundeke uyu mwana akunda gusa abanyamahanga gusa. Iba amateka ubu nyine nta muco ukihaba abanyamurenge, nta uri mu kugenda gusaba umugabo w'umunyamurenge ifaranga ngo agukate, ngo babanze bazane ikaye mwandike ngo zizabyara, ko hazabyara inka n'abantu, hazabyara ifaranga. N'ifaranga ubu nyine uje gushira kuri banki, kuri iyo banki nza numva banki zikabyara, zisigaye zororoka, ubu nyine nta zikibaho. Abagani boje ni uzihanganize none uko uzoza wama wicara uhamagara nyoko buko w'umushikazi, so buko w'umushi, umugabo wawe umushi, abana bazitwa abuzukuru babashi bayitwa bishwa babashi. Tegera icyo kubera iki se bitoba? Kubera iki abanyamurenge ntibaza babaje? Na mukuru wawe yashatswe umunyamurenge, yarabagiye bushingiye abana babiri bashatswe abanyamurenge, baratekanye barubatse. None wowe ugiye ako ubaye igifu. Sawa yeme ngaho ndakundi reka.